Muri ino minsi ishize nsigaye mbona umbera uwa nyuma. Ejo bundi wazanye umwanya wa 30 mu gihembwe cya mbere, wazanye umwanya wa 38, mu gihembwe cya kabiri uzana uwa 39, kandi muri abana 40. Urabura abana bangahe ngo ube uwa nyuma? Ubundi bite byawe? Ariko nawe papa, nawe uba urimo uranyica. None se ubwo wowe wabaye wa kangahe? Njyewe se twigaga mu ishuri turi abana 45. Iryo shuri twigagamo, iyo nacikwaga nkagenda nariye voka, inda yuzuye igeze ahangaha, nta bari nasuraga umusuzi rukubura abatera utera ugahita unaga umuntu nk'iriya. Uwo musuzi iyo nawusuraga nkabona bose bipfutse mu mazuru, nahitaga nipfuka mbere, nkahita nanahaguruka nkirukanka. Ubwo usigaye yicaye niwe bitaga kanyira imisuzi, ubundi njye ngahita ninyarukira. Ariko nawe ndagaye. Noneho None se ubwo ngubwo? Oya, reka maze nkubwire se ukuntu bihagaze. Twari turi kuri ibyo ngibyo narakubwira ku mwanya. Rero njyewe buriya niga nari ingabo, njyewe naratsindaga, kuko twari abanyeshuri 45, noneho nkabo wa 45, undi akaba uwa mbere. Ba bandi mirongo ingahe basigaye tukabashyiramo hagati ngo bataducika, tukabahagatira njyewe n'uwa mbere, tukabakomeza ku buryo batazaducika. Njye nahoraga mba uwa nyuma, undi akaba uwa mbere, noneho tukabahagatira, ntabwo bari kuducika. None urimo uranseka. None se ubwo ko numva nawe ni wowe nawe ubwe ubugoryi nabukuye nk'ubwo wowe ngaho mva nk'ubwo wowe wazaga unsuri nawe waza gusubiraga abanyeshuri, ubwo ngubwo tica wowe wamugenza gute? Tica se? Eh. Tica yari n'umugome, ariko Wari umugome. yaradukubitaga. Ari igihe mwanajombanaga. Ariko abanyeshuri b'iki gihe, man, muri vision. Mwana wanjye rero, ntukambone ndi umusitari w'umusaza, nurangiza uzone sababu ngo nakuze mu buhe buzima, my dear, kubera ko njyewe nakuriye mu buzima, man, kera twize kera, man, twize kera ikayi igura 5, ntabwo ari nk'ubu ngubu muri vision. Noneho ubu ngubu amakaye yarakuremereye. Amakayi se icyo gihe yarandemereye, ndayata nyine, nyasigira mwarimu. Nawe niba ashoboye azigaho nagarukirije, nawe akomeze. Ariko ukuntu bimeze, ntabwo nshaka kuzamera nkanjye iso ukubyara. Ndashaka kuziga ukaba minisitiri. Uzi ko wavamo na perezida? Ariko nibe nanjye nayo nayajyanye. Wayajyanye se bwo wari wayajyana uyagejeje he? Ariko reka nkubwire, nakubise. Dore ko ibyana by'iki gihe umuntu atabikangaye ritumba. Dore ni gutya, nibyo bajya bavuga ngo ababyeyi turera nabi. Umwana aragendera ku muco wa se. Kirambaza kiragira gute? Kirimo kirambaza ngo amashuri nize n'ibiki byose, nibyo by'abana b'iki gihe basigaye ejo bundi kiranterura kinkubita hasi narakibyaye. Ariko ibigabo by'ubu nawe bisigaye byaracanze abantu. Nk'iki kigabo icyamire cyo ntabwo kizi ntabwo Agasuzuguro kagira ibi ngibi, ahita uhaguruka ugende va wacyana. Nubwo mwana wanjye rero nari nakubuze. None se wari Niriwe ngushakisha amanywa nijoro, ntaguhize, ntakubuze mwana wanjye. None se Kandi wari n'amazi wambuze? ahari. Nta mazi ahari se? None se wari wambuze wowe uranshinzwe ko nari nakiri kukabaransi wa dara? Ariko nk'abana b'iki gihe, iki cyongereza umbwira nakigiye kwari ibyo bintu by'ibyingirishi ni ibikirishi yajya ngo ni ibiki? Ngo ni ibifransire, ni N'ibishimirifa. Ibi biri muri kumbwira ntabwo ndimo ndabyumva, kandi icyo kiratini nta hantu nyizi mu rurimi nize. Ahubwo reka manze nkubwire, comokera umvira aha ngaha. Abana b'iki gihe nsigaye mbona mufite ibintu byo kuretwa retwa. Papa, Mukabyina. Ntaragenda kabanze nkubaza akabazo kamwe. Muri iki gihe usigaye ujya kwa Mutesi kumarayo? Kwa Mutesi ndamaze. Uretse ibyo birakureba? Ibyo bintu birakureba? Nta nubwo bikureba. Iyo bijya bikureba, iyo biba bikureba bari kureba hirya. Ahubwo Wari ujye wagiye ureba kureba ibikureba. cya kibaburawu cyawe? Ibyo byingirishi byawe ndabikujije mu ndimi twavuganye, ibyo bintu birimo. Ibyana by'iki gihe bisigaye bigira agasuzuguro. Hita ufata inzira vuba ujye mu byo ujyamo, kandi nanze agasuzuguro k'ibyana Reka mbe by'iki gihe. ngiye kuvoma amazi, papa. Ariko nyine ntiwongeye kujya kureba cya kibaburawu cyawe. Dore nibyo njya mvuga. Ni akajimije. Kanze debera. Rero kamaze kubwira wa mwana we, usigaye ufite agasuzuguro. Nagushakisha ngo ujye kunzanira amazi, nakubuze. Kandi abana bose nabyaye bafite agasuzuguro gateye ubwoba, nta n'umwe mbwira ngo anyumve. Uragira ngo ngende usigarane na Mutesi rero? Mama Mutesi arakureba. Mama Mutesi ni inshoreke, ndabyishe byose. Noneho sinzi barabibwira nyina, noneho simbakira niba nshobora ndamaze. Noneho Nanone ndavugishije, ndamaze byose. Nta cyana ako ni agasuzuguro. Katugiye iyo ujya ureke kunjajwaho. Niba uwo mugore nanone ndajajwe bundi ndabibi. Genda kuba genda. Ngiye kwigira garafere. Noneho bamutesi nabi, noneho tuzamuhuragura. Nkubure mu byanjye. Ntabwo ndata. Kuba bano bana birirwa bavuga bati ngo ndashurashira ngo ndeba mama Mutesi ndamaze. Niba ndebye mama Mutesi mama wabo nagakima keya nigire kuna mama Mutesi uzifite. None ndababwira ngo munzanire amazi mumurere service runaka banyangiye. Ariko buriya reka baze mubwire ngo wibahetse abayigisha mu mugongo. Buriya biriya byana byanjye bishobora kuzashurashura bikajya bireba abandi bagore cyangwa se abakobwa nabyo bikabibishinga. Ariko reka nanjye mbikubite ku murongo, nimbyara n'umukobwa cyangwa se wa mukobwa wanjye ndamugurira ikariso y'icyuma ku buryo nta muntu uzashurashura ngo ngire ku mukobwa. Ibintu nkora ntabwo natuma babikorera umwana wanjye. Never again. So,